kubumba dusubiremo ari tamura mu majwi cyane Hallelujah.
Ubuhanga,
Tabira chinze muri twaye ani mirabago se biyumvira ni kamba ni gitamba ni gitamba Tabira chinze muri umbaraga ani mirabago se biyumvira Ugenje, ugenje, na kumenye igikwiriye nitayo. Igikangwa, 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 nabira nabiratsinze muri twe. Imiyaga n'imiraba byose birayumvira. Imiyaga, imiyaga, imiyaga n'imiraba byose. Yes, birayumvira. Nabiracitse muri twe imiyaga n'imiraba byose byose aha uba n'igikamba n'ibibazo n'ubugwayi oya n'igikamba n'ubukene n'intambara urwana imiyaga n'imiraba byose Bas,
akomeye. Arash
Acha chino para se chine Ara che Itamururiye Maria Magdalena, ubwo yarageze ku mva ya Kristo.
ahageze asanga igitare cyakuweho Urere mugezi wawe ahari hari ijoro ryaba rimugezeho nawe ahari hari igicuku cyaba kimugezeho ugiye guhindukira umurebe umuhumurize umubwire ngo aritamurura n'ijwi riragure ngo aritamurura sibyo reba mugenzi wawe umubwire ngo aritamurura Ali Kamurula Ali
Rurura Hari Muji Hari Mushi Tsumuti Mabunda Mutu Dashakumba Dusubiremo Hari Tamurura Mumajwi Cyane Mushite, mushite utima bunda, mutuze, mujitondo ayitamurura. Hallelujah. Utari geze. Menyita Imana ya muhinduye icyaha kugacu imutanga mu maboko y'abanyagaha baramubamba asohotse ibyanditswe kuri we Nakwiturikiye wowe wazanywe
no kunsu gura ni witaye kuchu bahiro tawe ushimwe uhi bazwite Oh, yeah.
mbizi byaha nyamara njewe jamjibonamo moneza mwami shaka gusa nawe umindureme mushya rwose ngerageza kwibuza inama mizi njyaha nyamara njyewe ndabyibonamo oneza mwami oneza yesu oneza mwami oneza oneza mwami oneza yesu hallelujah oneza mwami oneza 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 mwami oneza oneza yesu oneza mwami oneza mwami oneza Yes, well.
Nzamurebesha Nzamurebesha amaso yanjye bazamenye umenye duhobera emaze dushiruru kumbuzi nazi neza kumucunguzi wanjye Yesu aribo kandi kwama herezo nzamubona nukuri nzamurebesha nzamurebesha amaso yanjye mazamenye umenye duhobera emaze dushiruru Matsiko ya gutahi wacu kuko nateguriwe ibyiza byinshi nimara kwambuka Yorodani iri imbere nzaririmba zo kunesha nimara kwambuka Yorodani iri imbere nzaririmba zo kunesha matsiko fita matsiko ya gutahi wacu kuko nateguriwe ibyiza byinshi nimara kwambuka Yorodani iri imbere nzaririmba zo kunesha nimara kwambuka Yorodani iri imbere nzaririmba zo kunesha Wow.
Haleluya. Haleluya. Bakundwa bene data ni muhumure uko tuzasa nikurahishurwa icyo tuzi nuko tuzasa na Yesu uko azasa niko tuzasa uwe wirabura umukene umukire tuzahindurwa tuzerawe zahora ibi by'inzara kurwara ibi by'imibabaro ro kurara turira ntabwo ari ukubizahora pe umunsi tuzabana na Yesu amen haleluya dukurikira igicu gusa dukurikira igicu kizatugezayo Amen, amen. Shingiye ku byo wakoze, ndabyo ko Imana yakwizerwa. Shingiye ku byo wakoze. Tichize, kesho azaza Shijie kutoko ze Nanda kwa uimana ya kuizeba Shijie kumiri mamisa Shijie kutoko ze Ai
Kwambutsa nahandi uzatwambutsa Oba uzatwambutsa Kwaje uzatwambutsa Hey uzatwambutsa Nibuke Hey Oba uzatwambutsa Hey Oba uzatwambutsa Essa chimenea.